twari tuzi ko ku Nkombo tutazabona umuriro ariko twarawubonye cyara kwaguraga petrol ariko ubu ngo ntabo turi kugura petrol iyo habwije mumaze kwira ijoro rifashe mwije mubaye iba bimeze bite ngo ara ko kibambaze nkavuga ndi haleluya mwami Yesu bwa mbere niko byabaga gute bwa mbere ariko ubu ngubu bebe kano kibambazi tayari kubera ko twese iyo tumaze kubona umuriro abandi nabo bakoraho business nge kintu cyatubye mbasha kwiteza imbere nuko nyakuba president wa republika yazanye umuriro mu karere ka Rusizi ka ugezaho no mu murenge wa Nkombo no mbasha kukodesha sare ngwerekana ama televiziyo ama filime nyine nanye nkinjiza turashimira imana dushimire na president Paul Kagame ifu twayibonaga ruko abantu bagiye kamembe todogo muri Kongo bagatukubita utugiye None ubu ngubu dufite imashini ku Nkombo turi gusesha ubugari tukarya tugahaga abana bakava ku ishuri tugacumba kwiga dufite amashanyarazi gukoresha laboratwari hari byinshi tutakura nta muriro tudafite amashanyarazi y'umuriro hano ku kirwa ibi byose ntacyo byaba bitumariye ko ntabwo twabona uburyo bwo kubikoresha ukundi bili yarusimisize nira ruhaka zagiye ruri mu kizimi ehe nabona ruje rusigere tuja omunju hari habona koko ma koko nawe Kagame we!